Reka twongere tubahereze ikaze mu byigisho byacu nk'uko musanzwe mubimenyereye ibyigisho bitubwira Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Hano ndi kumwe n'umuvandimwe Inosa. Yesu ashimwe Inosa. Yesu ahimbazwe. Rero nk'uko n'ubundi abantu basanzwe bimenyereye tumaze iminsi tuvuga kuri iyi ngingo, uyu munsi nabwo tukaba tugiye gukomeza bino byigisho nk'uko tugenda twiga turushaho kugenda dusobanura ingingo ku ngingo. Ariko mbere y'uko tugira ikintu cyose dukora, tugomba kubanza kwiragiza Imana. Reka dusenge. Turagushimye Data mwiza, izina ryawe ni ishimwe kandi rihabwa icyubahiro. Tugushimiye kugira neza kwawe kwinshi. Tugushimiye ko wongeye kutugarura muri uyu mwanya mwiza. Turakwinginze ngo uzubane natwe, uyobore ibitekerezo byacu, uturinde kugira ikintu na kimwe dukora tugikoze kubw'imbaraga zacu, ahubwo ubuyobozi bwawe bube kuri twe. Twizeye kutwumvishije mu izina rya Yesu. Amen. Inosa, rero nk'uko tumaze kubibwira abantu, tugiye gukomeza n'ibyisho byacu tumaze igihe kirekire tuvugaho. Uyu munsi nabwo tugiye kugira ingingo tuganiraho. Ndifuza yuko ubwira abatwumva icyo tugiye kuvugaho kugira ngo tujye mbere mu cyigisho. Yego, urakoze Joseph. Nk'uko umaze kubibwira abadukurikira, tumaze igihe tuganira ku ngingo ivuga Yesu Kristo gukiranuka kwacu. Uyu munsi rero tugiye kureba ubusobanuro bw'icyaha. Yego. Mbese Bibiliya ivuga icyaha mu buhe buryo? Mbese amagambo ikoresha ivuga icyaha abashatse gusobanura iki? Yego rwose. Ni byiza ko abantu basobanukirwa n'ubusobanuro bw'icyaha, cyane yuko hari amagambo menshi cyane koko nyine akoreshwa abantu bakeneye gusobanukirwa. Nk'iyo wenda twumvise icyaha, tukumva igicumuro, tukumva gukiranirwa, ayo magambo nk'ayo ngayo, nubwo abantu baba batinze muri ibyo bintu wenda se bakanabivuga, ariko rimwe na rimwe abantu banabivuga batazi itandukaniro ryabyo. Yego. Rero dukeneye kubyumva mu buryo burambuye kugira ngo urushijo rujye ruvaho. Izi ngingo turi kuvugaho zitumvikanye, twabona ibibazo bikomeye cyane mu rugendo rwa Gikristo. Yego. Numva rero twajya mbere kugira ngo abantu bashobore gusobanukirwa n'ingingo. Nk'uko abadukurikira bagiye babibona, twagiye twifuza gusobanura ingingo ku buryo abantu bayumva mu buryo burenze uko bayumvaga. Yego. Atari uko ari ingingo yahindutse, ahubwo iyo abantu bamenyereye kwiga Bibiliya umurongo ku murongo n'umurongo ku murongo, bituma bamenya ubusobanuro bw'amagambo akoreshwa muri Bibiliya. Yego. Nk'uko wari umaze kubivuga, Bibiliya iyo ivuze icyaha, ibivuze ibintu byinshi bitandukanye. Ndetse haba nubwo ikoresha amagambo menshi atandukanye nanone ibiri kuvuga icyaha. Yego. Muri iki cyigisho tugiye kureba icyaha mu buryo Bibiliya kivuga, ariko mu ngingo eshatu. Yego. Turaza kureba gukiranirwa, turebe ibicumuro, turebe n'ibyaha. Kugira ngo twumve neza iyi ngingo, dusome amagambo aboneka muri Zaburi ya 51, turera ku murongo wa 3 tugere ku murongo wa 5. Zaburi ya 51, umurongo wa 3, hari amagambo avuga ngo: Mana, umbabarire kubw'imbabazi zawe nyinshi, usibanganye ibicumuro byanjye. Umurongo ugeze ku murongo wa 5. Soma umurongo wa 4. Unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye, kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Hano aya magambo avuzwemo nangahe? Mbere ku murongo wa 3. Yego. Aravuze ngo: Mana, umbabarire kubw'imbabazi zawe nyinshi, usibanganye iki? Ibicumuro byanjye. Ibyo ni ijambo rya mbere. Unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye. Gukiranirwa. Ubwo ni ijambo rya kangahe? Rya kabiri. Unyeze unkureho ibyaha byanjye. Ibyaha byanjye. Yego. Ubwo ni ijambo rya gatatu. Avuze ngo, dusubiremo inyuma, usibanganye ibicumuro byanjye, unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye. Yego. Unyuhagire rwose gukiranirwa kwanjye, unyeze unkureho ibyaha byanjye, kuko nzi ibicumuro byanjye, ibyaha byanjye biri imbere yanjye iteka. Yego.
urumva amagambo atandukanye ari gukoresha amagambo atatu yego noneho abakoresha bibiliya z'icyongereza iyo bibiliya y'icyongereza muri amagambo ivuze gukiranirwa ubwo muri dukoresheje version ya King James yego ibivuze ijambo ryitwa iniquity yivuze ibyaha ibivuze sin yego yivuze ibicumuro ibivuze transgressions yego ubwo rero ibyo bintu ko ari bitatu tugomba gusobanukirwa buri kintu cyose mu mwanya wacyo uko niko kuri rwose kugira ngo tubyumve rero ijambo ry'Imana ritugaragariza uburyo umuntu yaremwe umuntu yaremwe mu ishusho y'Imana yego kandi Imana igize gute irakiranuka ubwo umuntu yaremwe agize gute akiranuka akimara gukora icyaha ava kuri kamere y'Imana yo gukiranuka yakira kamere ya Satani yo kugira gute yo gukiranirwa abamukomotseho bose kuko bavutse afite iyo kamere bavukanye mu mico yabo bose kamere ihengamiye kugira gute gukora icyaha iyo kamere yengamiye gukora icyaha ubwayo si icyaha ahubwo ni kamere yakira icyaha mu buryo bworoshye yego muri iyo kamere icyaha nicyo cyoroshye kurusha gukora ibyo gukiranuka cyane kuko Paul avuga ko umutima wa kamere ni umwanzi w'iki ni umwanzi w'Imana ubwo rero abadukurikiye babanza bamenye neza yuko umuntu wese wavutse yavukanye iyo kamere yo gukiranirwa cyane rwose ariko igitangaje nkuko tuza kubibona nta muntu Imana ihora iyo kamere kubera yuko mu bavutse bose nta wabigizemo uruhare yego nta muntu uvuka nifuza kuvuka kwa kanaka buri muntu wese Imana ntishobora kubaza umuntu ikintu adafitemo iki adafitemo uruhare cyane kuko Imana ni intabera yego Imana ntibera ahubwo ihereza umuntu igihe igihe umuntu atangiye gutekereza neza ubwo nibwo atangira ashobora gutangira kubazwa iby'amahitamo yego ubwo rero abadukurikiye icyo kintu muhanze mu cyumbi niryo tangiriro ryo gusobanukirwa cyane iyo umuntu avutse uwavutse wese ku mugabo n'umugore ubwo Yesu ntarimo kuko Yesu igihe yabyarwaga na Mariya ntago yavutse afite kamere muntu ikomotse ku mugabo na kamere muntu ikomotse kuki ku mugore yavutse ku bwa mwuka wera avukira mu nda ya Mariya ariko ntago hari habaho guhura kwa Yosefu nande na Mariya niyo mpamvu Yesu ntabwo yigeze agira gukiranirwa mu mutima we yego icyo kintu abantu babanze bacyumve ariko yemeye kwakira iyo kamere ku bushake bwe ariko ntiyari mu ntekerezo ze bivuze ngo kuri Yesu nk'uko n'abandi bantu bose bimeze iyo bamaze kumenya Kristo Yesu yashoboraga guhitamo gukora icyaha akagikora yego ariko umuntu uburyo yavutse iyo atari yasobanukirwa inzira y'agakiza gukora icyaha nibyo bigize gute nibyo byoroshye kandi inosa ndongera ndarikira abantu barimo batwumva kuko ndabizi abantu bamaze igihe kirekire biga ibintu mu buryo runaka rimwe rimwe ku buryo ibintu bishobora kongera kuvugwa bakumva bagira ngo ni ibintu bishyashya biri kuvugwa kandi ari ibintu byo mu ijambo ry'iki ry'Imana twatangiye tubwira abantu isomo riri mu migani cye cyakari ku murongo wa 18 havuga ngo inzira y'umukiranutsi ni nk'umuseke ugize gute utambika ugomeza gukuruka ageza ku manywa y'iki ku manywa y'ihangu ubwo ibyo bishatse kuvuga ngo ije ijambo ry'Imana ribumbuwe abantu bari ki ijambo ry'Imana ryo rigira gute abari ryo ryo rivuga ture muri Zaburi iyo Zaburi nubundi ya 51 ture mu murongo wa 7 n'umurongo wa 8 haravuga ngo dore naremanywe gukiranirwa mu byaha ni mo mama yambyari uyu waremanywe gukiranirwa uvuzwa ha na Adamu oya ninde ni Dawidi Dawidi yavukiye muri Edeni oya yavukiye nyuma ya Edeni ubwo wavutse wese yavukanye kugira gute yavukanye gukiranirwa ati mu byaha ni mama yagize gute yambyari mu mama yambyari umurongo wa 8 umurongo wa 8
dorushaka ukuri ko mu mutima hataboneka uzahamenyesha ubwenge. Imana ibishaka ukuri kwa hehe ko mu mutima ko mu ntekerezo. Kandi ukuri ninde? Ukuri ni Yesu. Igihe Yesu ataragira mu ntekerezo nta kuri kuba kurimo cyane rwose. Ibintu umuntu abakora ni byoroheye kamere. Ubwo rero gukiranirwa ni kamere umuntu avukana ihengamiye ku gukora icyaha. Yeah. Ariko iyo kamere ubwayo ntabwo Imana ibikubara nk'icyaha wakoze nk'igikorwa cyane. Niho bitandukaniye n'inyigisho yigishwa na Kiliziya Gatolika ya Roma ikomoka kuri kuwitwa Mutagatifu Agustini wigishije yuko umuntu agira icyaha cy'inkomoko. Icyo ni ikinyoma. Icyo ni ikinyoma. Ahubwo umuntu abafite kamere ihengamiye ku gukora icyaha. Yeah. Ubwo muri uwo muntu gukora icyaha nibyo byoroshye cyane rwose. Wenda dufata urugero rw'akana gato. Akana gatoya nta katari kwigishwa gukora icyaha. Muri kamere yako ibyo gakora byose bihengamiye ku gukora icyaha. N'ikimenyimenyi. Kamere y'Imana ni kamere y'urukundo rwitanga rutishakira ibyarwo. Yeah. Ariko kamere muntu uwavutse wese avukana kamere yitwa inarige. Ashaka gukurura ibintu byose yishyira. Abameze nka sumaka cyane rwose. Ari ibyiza ari bibi byose abashaka gukurura agira gute yishyira. Niyo mpamvu uzabona akana gato ikintu cyose gakurura agashyira mu kanwa. Niko bimeze. Kiba ari ikimenyetso cy'uko kari gukurura agashyira kamere. Oya. Bidaturutse kuba waramwigishije kwimana. Mm. Ushobora no kumuhereza ikintu. Wewe wakongera kumusaba agahita akashyira inyuma. Cyane. Ariko ikintu ashaka n'icyo ashyira hehe. Nicyo yishyiramo ubwe cyaba icyiza cyaba iki. Icyo ni ikimenyetso cy'uko afite iki. Afite kamere yitwa gukiranirwa cyane. Iyo kamere rero twongere tubwire abadukurikiye hari uruhare twayigizemo. Oya. Ntabwo iyo kamere tuyibazwa. Tugomba kuzagira ku rugero rwo gusobanukirwa yuko cya kintu dufite ari kibi. Yego. Twamara kumenya ko ari kibi tugasaba utanga imbaraga kugira ngo dukize cya kintu kibi. Kandi ibyo bintu uvuze ugaragaza uburyo hari kamere yo gukiranirwa. Umuntu avukana ntawe yigeze ayigiramo iki? Ntawe yigeze mu ruhare. Icyo akoze cyagiramo uruhare ni amahitamo ye. Ni amahitamo. Iyo amaze gusobanukirwa, amaze guca ubwenge, Imana imuhereza amahirwe yo kugira gute yo guhitamo Imana cyangwa se kuyanga. Kugira ngo ibe yamuhindura iyo kamere. Yego. Ndifuza ko dusoma isomo riboneka mu Baroma cyo cya 5:12 kugira ngo dushimangire ayo magambo. Uburyo koko hari kamere umuntu avukana atagizemo iki? Atagizemo uruhare. Atagizemo uruhare. Kandi Imana ntigibaza umuntu ibintu atagizemo iki? Uruhare. Atagizemo uruhare. Baroma 5:12. Kuko bimeze bityo. Nk'uko ibyaha byazanywe mu isi n'umuntu umwe. Yego. Urupfu rukazanwa n'ibyaha. Niko urupfu rugera ku bantu bose kuko bose bakoze ibyaha. Amategeko ataratangwa icyaha cyahoze mu isi. Ariko ntawe kibarwaho. Amategeko adahari. Icyo akora uhereye kuri Adamu ukageza kuri Mose. Urupfu rwatwaraga ndetse n'abatakoze ibyaha. Bihwanye n'igicumuro cya Adamu wasuraga uwajyaga kuzaza. Ariko impano y'ubuntu bw'Imana ntigira ihuriro n'icyo gicumuro. Kuko igicumuro cy'umwe aha niho nashakaga. Cyateje abantu benshi urupfu. Niko ubuntu bw'Imana n'impano y'ubuntu bw'umuntu ari we Yesu Kristo byarushijeho gusaga kuri benshi cyane. Urupfu twese twarwokojwe n'icyaha cyande cya Adamu. Noneho tuvukana uko guhengamira ku gukora icyaha natwe cyane. Dukora ibyaha nk'abanywa amazi cyane. Kubera ko muri kamere yacu gukora icyaha nibyo bigize gute? Ibyo byo. Ibyo biro nibyo Pawulo yise itegeko ry'ibyaha rikorera mu ngingo zacu. Abaroma igice cya 8:2 aravuga ngo kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Wabyumvise? Iri tegeko ry'ibyaha n'urupfu Pawulo yavugaga ni ugukiranirwa. Yego. Ndetse kugira byumvikane neza turebe mu Baroma igice cya 7 duhere ku 14. Intambara y'umutima uhana na kamere y'ibyaha. Na kamere y'ibyaha. Roma 7:14. Yego. Tumanuke tugere ku murongo wa 25. Tuzi yuko amategeko ari ay'umwuka.
ariko njyewe ndi uwa kamere ndetse naguriwe gutegekwa n'ibyaha. Reka tugende gake. Tuzi ko amategeko ari iki? Araye umwuka. Atari ko njyewe ndi uwa iki? Ndi uwa kamere. Murongo wa 15. Sinzi ibyo nkora. Kuko ibyo nshaka atari ibyo nkora, ahubwo ibyo nanga akaba ari ibyo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo ndashaka, nemera ko amategeko ari meza. Kuki akora ibyo adashaka? Ni ukubera kamera igize gute? Ihengamiye gukora ikibi. Umurongo wa 17. 17. Nuko rero noneho, sinjuba nkibikora. Ahubwo ni icyaha kigize gute? Kimba. Ubwo cyaha cyabuze kimubamo ni ikihe mu magambo turi kwiga? Ni ugukiranirwa cyane. Muri kamere yanjye gukiranirwa gutuma nkora ibyo ntifuza kugira gute gukora. Kubera iki noneho hari ibyo atifuza gukora? Nuko yamenye ibyiza. Ariko abahihanganye na ubwe kubera ko kamere ye irashaka gukora iki? Gukora ibi. Ahubwo inosa hari ikintu mbona wenda uraza kukivugaho imbere. Twatangiye tureba ibintu bitatu tuza gutandukanya. Kugira ngo twumve ikintu ubusano bw'iki bw'icyaha. Yego. Twarebye turacyari ku ngingo ya mbere twa gukiranirwa ntitwari twahare. Twari gukiranirwa, tureba icumuro, uvuga n'ibyaha. Ibyo ntiturabireba, mu by'ukuri twabivuze mu ncamake ko tuza kubibona. Ariko noneho tunabonye n'ikindi cyitwa icyaha. Nacyo kandi bahise ko bavuga ko ni ngo baravuze ngo ni icyaha kigize gute? Kimbamo. Ahantu ni ukugira ngo twumve amagambo. Iyo avuze ngo ni icyaha kimbamo, ubwo ijambo ashatse kuvuga mu busobanuro turi gutanga ni iki? Ni ugukiranirwa. Yavukanye kumubamo. Yego. Ubwo igihe cyose turi kwiga ibyanditswe byera, biba bisaba neza yuko ubanza gusobanukirwa ikibazo kivuzweho cyane bishingiye ku magambo y'ingenzi n'ubusobanuro bugomba gutangwa. Tugeze ku murongo wa 18. Nzi yuko muri njye, ibyo ni ukuvuga muri kamere yanjye, nta cyiza kimbamo, kuko mpora nifuza gukora icyiza ariko kugikora ntako. Ahora yifuza gukora icyiza, kandi icyiza ni igikomoka ku Mana. Aha yari yararangije kumenya ibyiza, kuko ibyiza bikomoka kunde? Ku Mana. None ahanganye na ubwe ari ku rugamba rwo kwirwanya ngo agire gute yisinde. Umurongo wa 20. Umurongo wa 19. Kuko icyiza nshaka atari cyo nkora, ahubwo ikibi nanga akaba ari cyo nkora. Ariko ubwo nkora ibyo nanga, sinjuba nkibikora, ahubwo ni icyaha kimbamo. Aravuga nta cyiza kimbamo, aranongiye ngo ntacya ngo ni iki? Ni icyaha kimbamo. Icyaha kimbamo. Aravuga nta cyiza kimbamo. Hepfo aravuze ngo ni icyaha kigize gute? Kimbamo. Iri jambo ari kuvuga ni ryo jambo ryitwa gukiranirwa. Yego. Komeza umurongo wa 21. Nuko rero mbona yuko amategeko anyifuriza gukora ibyiza. Nyamara ibibi bikaba ari byo bintanga imbere. Nishimira amategeko y'Imana mu mutima wanjye. Ariko mbona irindi tegeko ryo mu ngingo zanjye rirwanya itegeko ry'ibyaha ryo mu ngingo zanjye. Kwa gukiranirwa none kwiswa itegeko ry'iki? Ry'ibyaha ryo mu ngingo ze. Uko niko twese tubayeho. Yego. Komeza hepfo. Yemwe mbonye ishyano, ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu? 25. Imana ishimwe, kuko izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Ubwo ufite ububasha kuri kamere muntu ninde? Ni Yesu Kristo umwami wacu. Ni Yesu Kristo. Utarabona Yesu Kristo, kamere igomba kugutegeka. Ako ino sari kibazo nshaka wenda se ubwira abatwumva. Yego. Pawulo aravuze ati, ninde wankiza uyu mubiri untera iki? Untera urupfu. Kuko yari ari kuvuga ikintu cyari kibangamiye Pawulo, yavuga ko ari icyaha kigize gute? Kimubamo. Cyangwa se itegeko ryo mu ngingo. Kandi iryo tegeko ryo mu ngingo niryo ryitwa iki? Gukiranirwa. Gukiranirwa. None ahise kasimbuka aravuze ngo, ninde wankiza uyu mubiri? Ese icyaha kiri muri Pawulo gihoraye n'umubiri? Gukiranirwa igihe cyose umuntu amaze kwiyegurira Imana. Gukiranirwa kuva mu ntekerezo kugakorera mu mubiri. Yego. Kandi ibyo bintu twarabibonye. Kubera ko umuntu akimara gucumura, yari yishyize mu butware bwa Satani, haba mu ntekerezo, haba no mu mubiri. Yego. Iyo umuntu amaze kwiyegurira Kristo, aba amweguriye intekerezo, ariko Satani asigara akorera hehe? Mu mubiri. Ubwo rero ikibazo Pawulo yari asigaranye cyari ikibazo cyo mu mubiri, ntabwo ari ikibazo cyo mu ntekerezo.
Niyo mpamvu yobwo ninde wankiza uyu mubiri untera uru. Ubwo kamera y'icyaha isigara ikorera hehe? Ikorera mu mubiri. Kuko umubiri wavuma. Yego. Ariko avuze ikintu gikomeye. Na ya kamera ikorera mu mubiri igomba kuneshwa. Kubera yuko aravuze ngo ariko nzajya nesha ku bwana. Kuko izajya nkiza ku bwa Yesu Kristo umwami wa. Amen. Kandi Yesu Kristo twabwiye abantu yuko nta wundi wundi utandukanye n'iki n'ijambo ry'Imana. Buze ngo iri jambo rifite ubushobozi bwo guhesha umuntu kunesha gukiranirwa yifitemo. Amen. Ataruko gukiranirwa hari aho kwagi ubugiye cyose umuntu yambaye umubiri kuba guhari ahubwo kugomba kuneshwa no gutsikamirwa n'ijambo ry'iki ry'Imana. Reka dusome andi magambo aboneka mu Baroma igice cya gatatu umurongo wa 10 kugera 18. Haravuga ngo kadire ku murongo wa 9 kugira ngo abuyumve. Nuko tuvuga iki? Mbese turabaruta oyada habe na gato. Kuko tumaze guhamya abayuda n'abagiriki yuko bose batwarwa n'ibya. Umurongo wa 10. Nkuko byanditswe ngo nta ukiranuka n'umwe. Tube duhagaza. Nkuko byanditswe ngo nta ugize gute nta ukiranuka n'umwe. Umuntu ashobora kwitwazira ijambo akagira ngo ukiranuka ntibishoboka. Bese mu byigisho byabanje twabonye yuko gukiranuka kubarwa ku muntu ryari igihe yiringiye ukiranuka cyane yamaze kwizera. Ariko ahangaha avuze ko mu muntu ubwe nta gukiranuka yifitemo. Ariko iyo yiringiye ukiranuka abarwaho gukiranuka kuwo ngo utarigeze akora iki akora icyaha. Igihe rero aya magambo Pawulo yandikaga nimwitegereza murabona yuko yari ari kuvuga amagambo aboneka muri Zaburi ya 14. Wani Dawidi warugize gute wari ubivuze. Yego. Dawidi yaragaragaje neza yuko gukiranuka kutari muri kamere muntu. Yego. Ariko ni kamere y'undi muntu iyo tumwishingikirijeho tubarwaho gukiranuka kwe. Kandi ndetse nyuma akagenda kukagenda kubukwacu neza kugasora mu bibereho ya. Yego. Tukaguhabwa. Yego. Ubwo ahangaha Dawidi ikintu avuze mubize ibyigisho byabanje Dawidi agaragaje neza yuko nta gukiranuka umuntu yifitemo gukiranuka n'ukundi ari utarakoze icyaha. Yego. Hatazagira umuntu ugenda yirata mu bantu ngo ubu ngubu ngenda kiranuka. Gukiranuka ntabwo ari kamere muntu cyane rwose. Komeza umurongo wa 11. Nta umenya. Nta ushaka Imana. Tube duhagaza. Igihe cyose Adamu yakoraga icyaha Adama kira agitangira gukora icyaha kugira byumvikane neza. Yagiye gushaka Imana yarirukanze. Yahunze Imana cyane. Muri we nta bushobozi bwo gushaka Imana yarasigaranye. Ntabwo. Imana niyo yagombaga kujya kumushaka kuko gukiranirwa kwari kwarangije kumutegeka. Uko niko byagenze. Kandi ni iki kituma tunesha gukiranirwa? Zaburi 119. Zaburi 119. Zaburi 119 umurongo w'ijana na 33. Hari amagambo avuga ngo ujye utunganya intambwe zanjye mu ijambo ryawe gukiranirwa kose kwe kuntegeka. Ubwo ni iki kinesha gukiranirwa? Ni iri jambo ry'Imana. Igihe cyose umuntu agiye kure y'iri jambo gukiranirwa kuramutegeka cyane. Bivuze ngo gukiranirwa ubwo hari aho kwagiye kuba guhari ariko igihe cyose ijambo rihari gukiranirwa ntikubasha gutegeka. Kandi ngo gukiranirwa nyine abantu bumve ko ni ya kamere tugira gute tuvukana. Kandi iyo kamere izavaho burundu igihe tuzaba tutacyambaye umubiri ubora igihe tuzambika umubiri utabora. Kuko uyu mubiri wacu ubora niwe ufite icyicaro. Nuvuga ngo kubita itari kudutegeka ni ukubera ijambo ry'Imana. Nuko twagwije ijambo ry'Imana muri twe. Yego. Maze rikayitsikamira. Yego. Ntitugireho urutare. Ariko mu ntekerezo igomba kuneshwa ikavamo. Amen. Ikajya gukorera mu mubiri wavumwe ikarindira ko kubo ibibora bizambikwa kutabora. Yego. Maze igihe cyose umubiri ukuwe kamere itera umuntu gukora icyaha ikabigiye burundu. Ikabigiye. Niyo mpamvu nituba turi mu ijuru tuzambikwa imibiri izaba itagifite iki gukiranirwa. Amen. Kugira ngo ibyo bintu dukomeze tubyumve dusubire mu Baroma. Abadukurikiye turacyavuga ku ngingo yitwa gukiranirwa.
niyo mpamvu hari abantu bagira inyigisho ivuga ngo kwera k'umubiri ntikuzigera kubaho abe na gato kuko gukiranirwa kuzakomeza gukorera hehe mu mubiri umuntu azitwa uwera ijana ku ijana igihe tuzambika umubiri utabora ndetse n'igihe umuntu atari agenda arwana nesha suko n'ubundi kamere cyase uko gukererwa kwa kwavuye mu mubiri ni nayo mpamvu umuntu kugeza apfuye abakiri mu ntambara ubwo rero gukiranirwa ntigupfa cyane kuraneshwa yego ntabwo igihe cyose waneshejwe aba yapfuye kubera ko abonye ikimufasha yakongera gahaguruka kubura umuntu uko niko gukererwa gukora muri twe kubakomeza abaroma suri mu baroma igice cya gatatu. Kwandiko Pawulo yandikiye Abaroma igice cya gatatu. Murongo mu Baroma igice cya gatatu turasubira kuri ya magambo turahera ku murongo wa 11 yego n'uwa 12 nta umenya nta ushaka iki nta ushaka Imana bose barayobye bose bahindutse ibigwari nta ukora ibyiza n'umwe bahindutse iki ibigwari ku bwa kamere yacu twese turi ibigwari uko niko bimeze ubwo rero ndatekereza yuko abadukurikiye bumvise gukiranirwa twese turakuvukana n'umukiranutsi mu maso y'Imana wakiye gukiranuka kwa Kristo iyo byaye kukuke byari cy'umubiri kivukana gukiranirwa kubera ko gukiranuka ni amahitamo kandi wavutse ntiyavutse yagize gute yahitamo yego ndatekereza yuko dushatse gukiranirwa twakurekera cyane rwose reka tujye ku yindi ngingo tugiye kureba ikintu gikomeye noneho tugiye kureba icyaha yego ubundi ngingo yitwa icyaha icyaha bivuze kutagera ku rugero Imana itwifuza yego abadukurikiye icyo kintu mucyumve neza icyaha bivuze kutagera ku rugero Imana itwifuza buze umuntu atangira kubarwaho icyaha iyo amategeko y'Imana yabonetse akamenya urugero rwo gukiranuka atarugenderamo ibyo bikamuhindukira icyaha bivuze ngo icyaha kibarwa ku muntu igiye gukiranuka kwagaragaye kandi gukiranuka n'amategeko y'Imana nabyo Paul yavuze ngo simba naramenye icyaha iyo ntaza kugira iki amategeko aho nicyo cyakariye ayo magambo rero turi amagambo aboneka muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 4 kugira wa 6 aravuga ngo dore wa bwoko bukora ibyahawe abantu buzuwemo no gukiranirwa urubyaro rw'inkozi z'ibibi abana bonona baretse Uwiteka basuzuguye uwera wa Isiraheli baramuhararuka basubira inyuma aho bari kubwirwa ibintu nabitiro ni Sidoni oya n'abafilisitiya oya n'abisirayeli kuko bahawe amategeko aya magambo yumvikane neza dore wa bwoko bukora ibyahawe yego kuki babarwaga nk'ubwoko bukora ibyaha bari baza amategeko bari barabonye urugero rwo gukiranuka kw'Imana barangire bikorera ibyaha cyane rwose ibyo bintu bakoraga kandi icyahandagira ngo tucyumve noneho mu buremere burenze uko twabyumvaga kuko twabyize n'ubyigisho by'abantu yego kutagera ku rugero Imana twifuza uhereye mu gitondo kugera nimugoroba ijambo ry'Imana rivuga yuko igihe cyose tubyutse tugomba kwishingikiriza ku ufite imbaraga ziduhesha kunesha icyaha ari wende ari Yesu Kristo ibyo tubikorera hehe ku gitambo cya mu gitondo yego iyo ubyutse ukagenda nk'inka ntago bigombera yuko wishe wibyo wabigenjeje gute imbere y'Imana icyaha kiba kigize gute kiba kiyanditse none ni bangahe babayeho gutyo ni benshi cyane igihe cyose umuntu abayeho muri ubwo buryo akabyuka nk'inka akaryama nk'inka ntibigombera yuko aza gukora icyaha ku buryo baza kubara kimwe bibiri bitatu uwo muntu mu maso y'Imana ntiyageze ku rugero Imana igira gute imwifuza ibyo bimuhindukiye iki icyaha yego andi magambo aboneka muri Yosuwa igice cya 7 umurongo wa 20 Yosuwa tugiye kureba undi muntu wakoze icyaha yego Yosuwa igice cya 7
umurongo wa 20 haravuga ngo akana subiza Yosuwa ati nukuri nacumuye ku Uwiteka Imana ya Abisiraheli uko nabigenje nuko nabonye mu miryango mu minyago umwambaro mwiza wa Shinari na shekeli zifeza 200 n'umuhimba w'izahabu y'igipimo cya shekeli 30 ndabyifuza mpera ko ngenda mbihisha mu gitaka bigende gake. Urumva neza yuko turasimutse tujya ku yindi ngingo kugira ngo tuze kubyumva nidusubira inyuma. Yego. Uyu noneho we avuze iki? Avuze gucumura. Kandi mbere twarebaga icyaha. Yego. Nuko rero icyaha nuko utagira ku rugero. Ariko igicumuro nkuko tuza kubibona mu kanya, igicumuro noneho ni ugukora ibintu ubizi neza ko ibyo bintu ari bibi warangiza ukabikora. Reka twongere tugaruke ku cyaha. Dusubire mu magambo aboneka mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana. Icyo cya gatatu no Yesaya icyo cya mbere umurongo wa 4 kugira wa 7 tumaze kwasoma turebere Yeremiya icyo cya 17 umurongo wa 9 Yeremiya 17 umurongo wa 9 Yeremiya 17 umurongo wa 9 haravuga ngo umutima w'umuntu urusha ibintu byose gushuka kandi ufite indwara ntiwizere gukira ninde ushobora kumenya ukuri ninde ufite ubushobozi bwo kumenya uko umutima uri n'umuntu oya ninde Yesu Kristo nuko rero igihe cyose wiringiye umutima wawe ubukoze icyaha ni icyaha rwose kubera yuko bikugusha mu maranga mutima yego ugatangira gufata urugero rwo gukiranuka ushingiye ku byo wiyumvamo ni icyaha gikomeye cyane kandi iyo umuntu yiringiye umutima we yego nkuko bivuze asoza ari mu kintu kitwa maranga mutima agatangira kubara ibintu ku Imana itagize gute we yishyiriraho urugero rwo gukiranuka cyane kandi urugero rwo gukiranuka rwashyizweho n'Imana mu mategeko yayo cyane rwose irwandikisha mu ijambo ryayo ariko iyo utangiye gukoresha ibyo wiyumvamo uba wihindukiye ikigirwamana kuko uba wishyize ku rugero rw'iki rw'Imana uko niko Eva yakoze icyaha yego Eva yavuye ku rugero rwe ashaka kujya ku rugero rwande rw'Imana urugero rw'Imana Imana yari ifite urugero rwayo yashyizeho Eva nawe yifuza kumera nkande kumera nk'Imana Imana uko nuko ubwo rero igihe umuntu ashaka kumera nk'Imana bivuye muri kamere ye kuko ubundi nkuko tuza kubibona dukwiye kugira umutima hari muri Kristo Yesu tukanabyifuza cyane ariko igihe cyose wifuza kugira urugero rw'Imana jya wifuza kurugeraho binyuze mu mico yande y'Imana amen atari ukugira urugero rw'Imana ufite imico ya Satani yego reka dukomeze kugira twumve neza ibyo bintu Mariko igice cya 7 Mariko igice cya 7 Tumwe bwiza bwa Yesu uko bwanditswe na Mariko Horongo cyo cya 7 umurongo wa 20 kugira 23 aravuga ngo aravuga ati ibiva mu muntu nibyo bimuhumanye kuko mu mitima y'abantu havamo imigambi mibi guheheta no gusambana kwiba no kwica kwifuza kubi no kugira nabi uburiganya n'ibyisoni nke ijisho ribi n'ibitutsi ubwibone n'ubupfu ibyo bibi byose biva mu muntu nibyo bimuhumanye ubwo rero mu muntu kubera yuko kubera ko twabonye tugitangira yuko afite kamera ihengamiye gukora icyaha kirane icyaha gihita kigenda kikicarira hehe kikabamo aho hantu muri wa muntu ubwo rero icyaha ntabwo ari ikivi inyuma kizi imbere ahubwo kivi imbere kijya inyuma yego kubera ko icyicaro cyacyo kiri hehe kiri mu imbere n'imbere mu muntu ntabwo icyaha gituruka inyuma ahubwo ibituruka inyuma biza bije gufumbira icyaha yego iyo ari ibi ariko biba bisanzwe urubuto rw'icyaha ruri hehe mu muntu uri mu muntu ubwo rero kugira ngo byumvikane neza tugiye kugenda tubikurikiranye twabonye ko gukiranirwa ni kamera umuntu agira ihengamiye ugukora icyaha cyane iyo kamera ubwayo si icyaha ariko nituma icyaha kibonaho gikorera yego icya kabiri tubonye icyaha icyaha nuko utagira ku rugero Imana itwifuza
ubona yuko umuntu n'umuntu uvuga ko yinjiye mu rugendo rwa Gikristo yego ugasanga ntiga ibyanditswe byera amaze icyumweru cyose yimereye nk'inka cyane arabyuka akagenda bukira kaza akaryama arya uko abonye yambara uko abonye ntushobora kumutandukanya n'amatungo yego uwo muntu ibintu akora byitwa iki byitwa icyaha kuko urugero Imana imwifuzaho yego ntarwo rwo ashaka kugera cyane noneho tugiye kujya ku cyagatatu igicumuro ariko ngasa tukiraho ngaho icyaha buriya ndagira ngo iyi terime yitwa icyaha nyine abantu banayumve neza kuko nzi ko ikunda guteza urujijo yego twigeze dusoma isomo mu buryo cy'akarindwi Pawulo aravuga ati menya ko atari njye ubikora ahubwo ni icyaha kigize gucimbamo ubwo nubwo ngo usomye iryo somo icyaha aho ngaho si igikorwa ahubwo ni kamera tugira gute ihengamiye ku gukora icyari yo yitwa gukirana ye unwa ngo abari kudukurikirana bumve ko Bibiliya harahikoresha ijambo icyaha ishaka kuvuga kamera umuntu yifitemo atari igikorwa ubwo ibivuze iki ibivuze gukirana ivuze gukiranirwa ahubwo none nk'isomye nko muri mu rwambere rwa n'icyo cyakabiri ku murongo wa mbere bana bato ndabandikiye ngo hatagira umuntu ukora icyaha ubwo ni icyaha mu buke ariko kivuzwe nk'iki nk'igikorwa kuko ndabandikiye ngo hatagira ukora kuko ni igikorwa none izo terime ayo magambo akoreshwa no kuyasobanukira igihe rero Yesu yigishaga yabwiye abantu ngo ntabwo naje gukuraho amategeko ahubwo naje kuyasohoza yaraje kwereka abantu icyo amategeko ari cyo cyane niyo mpamvu imibereho ya Kristo yose yagaragazaga amategeko ibyanditswe bimuvugaho iki mu gitondo akazinduka kare amen ababanaga nawe bamwumvaga mu rukerera ari gusenga aririmba ubwo ibyo ni itegeko ry'Imana ku muntu wese w'Imana amen kumanywa yirirwa gakora umurimo wase haba gufasha haba no kwigisha yego ibyo nabyo byagaragazaga urugero rwo gukiranuka kwande kw'Imana yego imibereho yari afite ya buri munsi yagomba kwigisha uburyo umuntu bayo gutyo abasha kunesha iki kunesha icyaha nta bundi buryo Imana yashyizeho buhesha umuntu kunesha icyaha keretse guhanga amaso Yesu kandi guhanga amaso Yesu ntabwo ari kumwitegereza nk'ishusho oya ni ukureba imibereho yabayeho yari yaranesheje mu buryo bwose abiheshejwe na se wo mu ijuru yego ku buryo yavuze ngo nta kintu nkora ku bwanjye bivuze ngo nta narigiye yari afite ko ni ukuri ibintu byose yabikoraga ku bw'abandi natwe kugira ngo tuneshe inzira imwe ihesha umuntu kunesha ni uko inarigineshejwe ibintu wa muntu asigara akora bihuza n'urukundo rw'Imana rwitwa agape amen urukundo rutishakira iki ibyago urukundo rutandukanye na kamere twifitemo yego bene uwo muntu abagaragaje yuko afite umutima wande wa Kristo Yesu ubwo rero tubonye gukiranirwa abadukurikiye mu byumwe gukiranirwa nta muntu Imana icira urubanza ishingiye ku gukiranirwa kwe iryo ni ihame rya Kiliziya Gatolika twabivuzeho rwose ahubwo uko gukiranirwa twese turakuvukana abana batoya baba bagufite n'abakuru batakiriye Yesu Kristo baba bagufite cyane ariko kukugira nta ruhare babigizemo ubwo kuzatandukana nako ni amahitamo iyo abantu bigishwa iby'ijambo ry'Imana ni ukugira ngo babone ibyiza bitandukanye n'ibibi bifitemo none amahitamo meza abaheshe kujya ku rugero Imana ibifuza kutagera kuri urwo rugero nibyo byitwa iki icyaha ntekereza ko abantu badukurikiye ndetse n'abazadukurikira ibi bintu noneho batangiye kugenda bumva itandukaniro ryabyo niba ari tumaze kubona gukiranirwa tukaba tumaze kuvuga ku cyaha ubu none uba twajya ku kintu cyitwa ibicumuro tutarahagera ubwo icyaha kiroroshye ntago cyoroshye ninde muntu wabuze urugero Imana yifuza ko ageraho uyu munsi hari uruzi kuko tutaruzi rero birashoboka yuko nibyo tuza gukora biza gusoza tutageze ku rugero Imana twifuza niyo mpamvu kwihana ari igikorwa gihoraho cyane rwose ntabwo tuzi urugero Imana yifuza ko tugeraho dushobora no kutamenya aho twarangaye ntitugere ku rugero Imana yifuza cyane rwose buriya
muvandimwe Inosa iyo umuntu bimwe twabonye kwiringira umutima wawe iyo umuntu atangiye kwiringira umutima wenda kumva ko hari ahantu yanageze haramagambo nasubiye mwitwa cy'intambara ikomeye arantangaza iyo kivuga ngo ubujyutse bwo muri iki gihe yego barise baravuga ngo mwene uwo muntu ntabazi uko gukenuka ko Imana kungana cyane twese twakoze ibyaha ntitwashikira ubwiza bw'Imana kudashikira ubwiza bw'Imana nuko utagera ku rugero Imana itwifuzaho uwo munsi cyane rwose igihe Dawidi igihe Danieli yasengaga yaturaga ngo ibyaha bye n'ibyiki n'iby'ubwoko bwe ntabwo yavugaga ibikorwa runaka ariko birashoboka yuko hari urugero Imana yifuzaga yuko yagira akabatanaruzi yego impamvu Dawidi yavuze ngo ntumbareho ibyaha byagize gute byanyihishe yego hari umugambi Imana yifuza ku muntu uwo mugambi ntugerweho kubera uburangare uwo muntu yagize ndatekereza yuko none twajya ku ngingo yitwa ibicumuro reka tugaruke kuri ya magambo twari twavuze uko twayavuze mbere kugira ngo bize gutuma abantu bumva itandukano ry'ibintu tujye muri Yosua igice cya karindwi turebe kuri akana Yosua icyo cyangwa ijambo ry'Imana rivuze igicumuro riba rivuze kwigomeka ku Mana ubizi kandi ubishaka yego harimo abantu bakora ibyaha batazi ko ari ibyaha nyamara ibyo bintu ari ibyaha bakazabimenya bakihana bakababarirwa ariko noneho umuntu ufashe umwanzuro wo kwigomeka ku Mana abizi kandi abishaka ibyo bintu byitwa igicumuro Yosua karindwi umurongo wa 20 aravuga ngo akana asubiza Yosua ati nukuri nacumuye ku Uwiteka Imana y'Abisirayeli nushaka kurekera akana yagiye ibyo bintu abizi yarabizi yabikoze agize gute abizi rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya gatatu umurongo wa kane rwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya gatatu umurongo wa kane rwa mbere rwa Yohana igice cya gatatu umurongo wa kane haravuga ngo umuntu wese ukora icyaha abagome kandi icyaha nibwo bugome kandi ubugome ni ukwica iki ni ukwica amategeko kuko kugira ngo nabyumve hari isomo rivuga ngo ni uzavuga ibyo kugomera isumba umva ni ukugomera Imana ubugome iki ubwo rero ijambo ry'Imana rivuze gucumura umuntu acumura mu bintu azi yego yarabizi arangije abyigomekaho uwo muntu aho bibiri uzasanga yabyise icyaha ni kimwe no kuzasanga yabyise iki igicumuro ariko ibyo bintu byose bifite icyumba bikoreramo cyitwa gukiranirwa bivuze ngo gukiranirwa ni icyumba ibyo bintu byose bigira gute bikoreramo kandi kuba hehe mu mubiri w'umuntu yego ku muntu utarahindukire Kristo biba hehe mu ntekerezo na hehe no mu mubiri none kwiyegure Kristo biva mu ntekerezo bikajya mu mubiri aya nayo mpamvu Paul avuga ngo ninde wankize iki uyu mubiri ntego Paul yari amaze kwiyegurira Imana niyo mpamvu iyo umuntu amaze kwiyegurira Kristo burundu ntabwo yemera kuyoborwa n'amarangamutima yego kuko abizi neza yuko mu mubiri w'umuntu nta cyiza kimubamo ngo ajye akora ibyo umubiri wifuza yego ababizi neza yuko gukora icyo umubiri wifuza ari ugukora icyaha abafite ihame agenderaho ari ibyanditswe byera dukomeza turi amagambo ari mu Galatiya cyo cya gatatu umurongo wa 19 urwandiko Paul yandikiye abagalatiya cyo cya gatatu igice cya gatatu ku murongo wa 19 haravuga ngo none se amategeko yazanywe n'iki yategetswe hanyuma kubwa ibicumuro kugezaho urubyaro ruzazi urwo byasezeranijwe kandi yahawe abamarayika kugira ngo bayatange bayahe umuhuza mu ntoki nawe ayahe aba uhagaza amategeko avuzwemo yazanywe n'iki yategetswe hanyuma kubwa ibicumuro ibicumuro ni ukwigomeka kuki ku mategeko y'Imana yego abisirayeli buri ibyaha by'abisirayeli byari bibi cyane kuruta ibyaha by'abantu b'i Sodomu na he ni Gomora kubera iki kuko bari bazi umucyo kandi n'ab'i Sodomu ntabwo Imana yashoboraga kubarimbura Loti atarahatura ngo abigishe ibyo gukiranuka niyo mpamvu byanditswe iyo bivuga kuri Loti yitwa umubwiriza w'iki wo gukiranuka yabaye muri uwo mugi arabigisha barabyanga Imana ntiyashobora kurimbura abantu bininiwe Yona ataragira gute atarahagera
yagomba kuza kubigisha nta muntu Imana irimbura itari yamuha umucyo ngo wigomekeho. Niyo mpamvu Imana yakuye Aburahamu muri Uri y'Abakarudayi, yari yarahigishije ariyo yitwa Babuloni, arahava imujyana i Kanani, agera i Kanani ajya kuhigisha, kandi ntabwo ari wigishaga i Kanani wenyine, kuko ageze i Kanani yasanga undi muntu w'Imana witwaga Melikisedeki, nawe arahigisha n'urubyaro rwe. Abamoni Imana yabarimbuye hashize imyaka 400. Umucyo wose yahasize bagomba kugenda babyara bakigomeka kuri wa mucyo cyane. Mbese Abisirayeli bamaze imyaka 400 mu Misiri, muri Egiputa 400, bagomba kwigisha ibyo gukiranuka kugeza ubwo abantu bihitiramo cyane. Ubwo rero kurimbuka gukomoka ku bicumuro. Yego, reka dusome andi magambo. Yakobo igice cya kabiri, umurongo wa 8 n'uwa 9. Yakobo 2:8-9 aravuga ngo, nyamara niba musohoza amategeko y'umwami wacu nk'uko byanditswe ngo ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda, muba mukoze neza. 9 ariko niba murobanura abantu ku butoni, muba mukoze icyaha, mutsinzwe n'amategeko yuko mwacumuye. Amategeko arahari, icyo asaba urakizi neza. Yeah. Ukirenzeho ubizi kandi ubishaka. Reka dufate urugero. Hari umuntu ijambo ry'Imana rivuga wakoze ikintu abiza abishaka. Tugiye kubira mu byanditswe byera turebe impamvu uwo muntu yarimbutse. Wadusomera amagambo yo mu gitabo cyo kubara. Yego. Igihe umuntu yigomekaga. Yego. Ijambo ry'Imana ryarategetse yuko mu butayu nta uzacana umuriro ku munsi w'iki w'isabato. Mm-hmm. Kubera yuko ntabwo umuriro wari ukenewe. Yego. Uburyo Imana yari yaratanze manu Imana yari yarategetse yuko manu nk'ifunguro rivuye mu ijuru. Yego. Itazakenera gushyushywa ku munsi w'isabato. Kuko manu ntabwo ryari ifunguro rikozwe mu buryo bumenyerewe bwa kamere. Uko niko byari bimeze. Uburyo Imana yari yategetse ko manu bigendekera, yategetse ko ku munsi w'isabato itazashyushywa cyane rwose. Nta wenda kuzayirya ngo yumve ikonje cyangwa imumere nabi cyangwa ngo yumve imuguye nabi. Yego. Ubwo buryo Imana yategetse bwari buhagije cyane rwose. Maze umuntu umwe afata umwanzuro wo kunyuranya n'amahame y'Imana. Soma ayo magambo mu gitabo cyo kubara. Kubara 15:32. Kubara 15:32. Yego. Abisirayeli bakiri mu butayu basanga umuntu atoragura inkwi ku isabato. Yego. Abasanze azitoragura bamushyira Mose na Aroni n'iteraniro ryose. Bamukingiranira kuko bari batarabwirwa uko bamugenza. Uwiteka abwira Mose ati, uwo muntu ntaburi kwicwa. Iteraniro ryose rimwicisha amabuye inyuma yaho baganditse. Iteraniro ryose rimujyana inyuma yaho bamutera amabuye arapfa uko Uwiteka yategetse Mose. Yego. Soma amagambo muri iki gitabo, muri iki gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, kuri cyigisho cya 36 bazerera mu butayu, kuri page ya 342 ukomeza. Hashize igihe gito bagarutse mu butayu, habayeho kwica isabato mu bihe byatumye icyo gikorwa kibi cyaha gikomeye cyane. Itangazo ry'Uhoraho yuko atazaha Abisiraheli umurage wabo ryari ryarateye umwuka wo kwigomeka. Yego. Umwe mu bantu wari ubabajwe nuko atazinjira i Kanani. Mwumve aya magambo. Umwe mu bantu wari ubabajwe nuko atazinjira hehe? I Kanani. Kandi wari wiyemeje kwerekana ko asuzugura amategeko y'Imana. Yerekanye ko asuzugura iki? Amategeko y'Imana. Yari ihandagaje akora icyaha cyo kwica itegeko rya kane maze ajya gusenya inkwi ku isabato. Yego. Iminsi bamaze mu butayu bari barujwe bikomeye gucana umuriro ku isabato. Yego. Iryo tegeko ryo kubuzanya gucana ku isabato ntiryajyaga gukomeza gukurikizwa no muri Kanani. Aho imiterere y'ikirere kenshi yari gutuma umuriro ukenerwa. Yego. Ariko mu butayu umuriro ntiwari ukenewe kugira ngo abantu babone ubushyuhe. Yego. Igikorwa cy'uwo muntu kwari ukwica itegeko rya kane ku bushake kandi abyihitiyemo. Yari agiye kwica itegeko kuki? Ku bushake kandi abyihitiyemo. Cyari icyaha kidaturutse ku kuba atabitekerejeho cyangwa ku bujije. Yego. Ahubwo cyari icyaha cyo kwihandagaza. Yazize ikihe cyaha?
yazize icyaha cyo kwihana. Cyo kwihanagaza. Ubwo rero tubonye ibintu bitatu bikomeye ijambo ry'Imana rivuga icyaha. Yego. Hari ugukiranirwa? Yego. Hari ibyaha? Yego. Hari n'ibicumuro? Yego. Kurimbuka kw'abantu kuza igihe cyose ibyaha bigeze kuki ku bicumuro. Abantu bamenye ukuri bakakwirengagiza. Yego. Igihe twigisha ibyigisho rero no kugira ngo umuntu wese asobanukirwe yumve neza ko igihe cyose umucyo wamugezeho ntakore bihuje n'uwo mucyo aba yinjiye mu gicumu. Yego. Kandi abantu iki kintu bacyumve neza kuko twabonye ko nta muntu imana ihora gukiranirwa. Oya, twese turakuvukana. Yego. Ndetse n'umukiranutsi bita Enoki gukiranirwa yari akwifitemo kuko yari akirwana urugamba. Yego. Kandi none icyo kintu navuze abantu bashobora kuvuga ati none se niba umuntu akoze nabi ubwo nubwo akimana itazabyitaho ngo nuko ngatarasobanukirwa. Icyo kintu cyo twarabyishye yuko Imana icira abantu rubanze ishingiye kuki? Ku mucyo bamenye. Igihe cyose rero umucyo umaze kukugera no kugira ngo we kwimika gukiranirwa mu mubiri uzapfa. Yego. Ahubwo wimike gukiranuka kwa Yesu Kristo mu ntambara urwana unesheshe gukiranuka kwa Yesu. Gukiranirwa gucishwe bugufi kandi gukiranirwa nta kabuza kuzakurwaho ubwo uyu mubiri wo ruzamekwa kutabora. Yego. Ndasabira rero Imana umuntu wese wiga iki cyigisho amenye neza uburyo Imana yanga icyaha. Yego. Amenye neza yuko kwitwaza yuko dufite gukiranirwa Yesu yaraje kugira ngo yikire gukiranirwa kwacu atwandike gukiranuka. Amen. Niba utaremeye ikanzu yo gukiranuka kwa Yesu uzabarwa nk'umuntu wigometse kuko umucyo waraje wikundira umwijima. Kuko nubwo gukiranirwa tukuvukana ariko Imana yashyizeho amahirwe yuko gukiranirwa kutagomeza kugira gute kudutegeka. Reka amagambo tunayasoreshe. Yego. Reka amagambo tuyasoreshe mu gitabo cy'umuhanuzi Zekariya. Zekariya igice cya gatatu tugiye kureba Yosuwa umutambyi mukuru akizwe ibyaha bye. Amen. Maze anyereka Yosuwa umutambyi mukuru ahagaze imbere ya marayika w'Uwiteka na Satani ahagaze iburyo bwe ngo amureye. Kabiri. Uwiteka abwira Satani ati Uwiteka guhane yewe Satani. Niko ku Uwiteka watoranyije Yerusalemu aguhane. Mbese uwo si umushimu ukuye mu muriro? Umurongo wa gatatu. Kandi Yosuwa yari yambaye imyenda y'ibizinga ahagaze imbere ya marayika Marayika abwira abari bamuri imbere ati ni mu mwamburi iyo myenda y'ibizinga. Maze abwira Yosuwa ati ngukuyeho gukiranirwa kwawe kandi ndakwambika imyambaro myiza cyane. Aya magambo avuze iki? Ngukuyeho gukiranirwa. Mu yandi magambo ibintu wari warakoze bikomotse muri kamere yawe wavukanye ariyo myambaro y'ibizinga mbigukuyeho kwambitse gukiranuka kwanjye. Yego. Gukiranuka ntabwo ari uko twifitemo ahubwo ni umwambaro twambikwa uvuye ku mico ya Kristo. Nkubaze nk'umuntu utarigeze ukora icyaha nyamara si uko utagikoze cyane ahubwo umwana wanjye yishyizeho gukiranirwa kw'abantu bose kugira ngo abone uko abacungura. Yego. Ubwo rero umwana w'Imana yaje kugira ngo yishyire gukiranirwa kwawe kuki wakomeza kuneshereza uko gukiranirwa kandi ari uwakwishyize. Imibereho yawe yegurire Kristo. Yego. Umuhe gukiranirwa kwawe. Maze kuguranire aguhe gukiranuka kwe. Yego. Naguha gukiranuka kwe. Ntabwo bivuze ko gukiranirwa kwawe kuzaba kugiye burundu, ahubwo kuzaba kunesheje. Yego. Umunsi uzawugaburira ibya kamere, kwa gukiranirwa kuzongera kubyuka. Mureke rero gusobanukirwa ibyo bintu, bitume tumenye uburyo umukristo agomba kugenda rwana intambara nziza kandi anesha mu izina rya Yesu. Amen. Mureke dusenge Imana. Yego. Data dukunda uri mu ijuru tuje imbere yawe duciye bugufi kubera kamere yacu hengamiye kugukora icyaha turifuza kubabarirwa nawe ibyaha byacu ndetse n'ibicumuro byacu. Gukiranirwa kwacu kuneshwe gukiranuka kwa Yesu Kristo ariko ibyigisho bihagarariye. Abatwumva n'abazatwumva bonera umugisha mu maso yawe. Udukuze utugeze ku rugero wifuza ko tugira ubwenge buhagije kubera yuko ubugingo buhoraho n'ukumenya. Wigarura imitima y'abazagutega amatwi
mu izina rya Yesu. Amen.